ubwabo ukora kuri umwe bakaza kimwe nk'inzuki. Ikintu batinya ni polisi ije niyo ibirukana ukabona baragiye, ariko inkerazo nta nubwo zivuga. Twebwe turibona nk'abantu bakuze tukumirwa gusa hakindi twakora. Turi Nyabugogo mu murenge wa Kimisagara, hagati y'isoko ry'Inkunda Mahoro n'ahazwi nko kunzu z'amashyirahamwe. Ni agace karangwa n'ubucuruzi buciriritse ndetse n'ikinamba cyoza ibinyabiziga ahazwi nka Sedeparare. Uru rubyiruko rwambura abacuruzi rwiganjemo abana b'abakobwa, nk'uko umunyamakuru Flash wahageze yabibonye. Abaturage bahahahira n'abahakorera ubucuruzi bavuga ko barembejwe n'abana b'umuhanda bazwi nka Marine badukanye ubwambuzi bakora yaba ku manywa ndetse na nimugoroba, ngo baraza bakagushikuza ibyo uvuye guhaha, ingofero zo ku mutwe ndetse na telefone, nk'uko aba baturage twahasanze babivuga, maze wagerageza kubarwanya bakaguteranira hari benshi. Ubwo ndamanuka nyine nifite agakabage tuno dutwaramo ibintu karimo telefone buharimo n'amafaranga. Naramanutse barayincapuje bamanuka birukanka ngiye ngo ngiye gukurikira wari uyicapuye. Baje ari nka 20 cyarimwe, harimo abasore, urumva ni sore n'abakobwa. None abakobwa nibo bagendaga bavuza induru ngo ye ngo muzenge ihangane baba barabitwaye. Nta cyumweru ashize nk'ibyumweru nka 2 bambuye umukecuru ari mu gitondo hano tugeze hano ku kazi ari benshi cyane hano bamwambuye ikiro cy'isambaza. Twebwe ubwacu twishize hamwe tubonye umukecuru ukuntu arira n'iki turabibambura twarazimushubije. Ari abagore baba bacuruza nk'utuntu harabatanditse ukabona baraje birayemo baragiye barabiyoye barabijyanye ku ngufu. Inkera ziri aho ngaho zirimo zirabireba. Bamwe mu bibasirwa cyane ni abagore n'abakobwa, cyane cyane abahakorera ubucuruzi buciriritse. Twagerageje kubegera ngo tubavugishe, ariko buri uwo twegeraga yaduhungaga ngo izo Marine zitamenye ko ariwe watanze amakuru, ngo kuko batinye ko zabahohotera. Nk'aya majwi twafashe mu ibanga, aba bagore baragaragaza ko iki kibazo kimaze gufata indi ntera. Bafite utwuma tumeze nk'atanu no mudamu afite babijombana, bafite n'inzembe ntabwo batinya kuzikubita, bahita bavuga ati nutatwereka icyo ufite mu gashakoshi turagukata. Aba baturage muri rusange basaba ubuyobozi bw'umurenge wa Kimisagara kongera umutekano cyangwa gushaka uko aba bana bagezwa mu bigo ngororamuco, ngo kuko bidakozwe hari abazahasiga ubuzima mu minsi iri imbere. Nadukorera ubuvugizi bakadufasha nubwo ari ibintu byabasaba imbaraga ndetse zitari nyinshi, kuko leta ntabwo Marine zayinanira, baba dukiza Sadeparare hakaboneka amahoro, umuntu akajya haha akajya ajya guhaha nta kibazo afite, umukobwa akajya agenda mu nzira afite isakoshi na telefone nta kibazo ifite. Sinzi niba leta wenda yarabuze ingufu zo kuba yahabakura cyangwa se yakora kuri icyo kintu, ariko ntabwo ingufu zabuze, ahubwo ni ukubakangurira icyo kibazo mukakibamenyesha ko gihari bakareba ukuntu babigenza kigacika, kuko kirakabije hano muri Sadeparare. Ntabwo nta muntu n'umwe wemeye kunanirana. Ubu ngubu Polisi Nasiyonali y'u Rwanda irabizi neza hano muri Kimisagara kuba abana bahari. Ntabwo bashobora kwita kuri icyo kibazo cy'aba bana bagafatwa bakajyanwa mu bigo ngororamuco bigorora abana bigashoboka. Twabajije Bwana Kalisa Jean Sauveur, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara, iby'iki kibazo, atubwira ko batari bakizi, ngo kuko mu minsi yashize bari baratwaye abana benshi mu bigo ngororamuco, ariko ngo bagiye kongera kugikurikirana, ngo kuko umunyarwanda akwiye kugira umutekano we n'ibyo atunze. Tuvuga ngo ahangaha ngo hari ikibazo cyahabaye gituma ngo umuntu yahanyura akambarirwa akajya gute, ibyo bintu ntabwo bikwiriye kubaho. Ubwo rero icyo mbizeza ni uko inzego z'ubuyobozi zirahari, abo dufatanya barahari, so ubwo turareba uburyo iki kibazo gikemuka kandi kirakemuka. Nta muturage ukwiriye kuvuga ngo yambuwe ibyo cyangwa se yashikujwe telefone cyangwa iki. Aba bana bo mu muhanda, nk'uko umunyamakuru wacu wahageze abivuga, biganjemo abakobwa bari mu kigero cy'imyaka hagati ya 17 na 21, harimo n'ababyaye, ariko hari n'abandi bato kuri bo ugereranyije bari hagati y'imyaka 10 na 13. Igitangaje ni uko abahungu barimo ari mbarwa, kuko abo twabashije kubona ari nka batatu mu barenga 10 twahabonye, mu gihe abo bakobwa bakuru bo barimo bambura abantu. Cyubahiro Gasabira, Gad Flash TV.